byibuze abantu ntibatinye bagatinya ko nibatubahiriza izo ngamba bazabasubiza mu rugo naho mbona bigeze ko kubabwira umuturage yarabwiwe radiyo zarabivuze abandika baranditse amatangazo yaratanzwe polisi yaravuze ariko hari igisigaye gikeneye gukorwa kandi koko birasa naho abantu bari kugenda bagira gutya barimbuza guma mu rugo twavugishije Côte d'Ivoire twavugishije abari muri Uganda twavugishije umuntu uri mu Bushinwa inshuro nyinshi tuvugisha uri muri Korea tuvugisha abari i Burayi kugira ngo kwintu byahindagurikaga abantu bumve none babibwiwe n'umunyarwanda uriyo icyo navuga ko ari ikintu cya mbere twashyizemo imbaraga icya kabiri nuko twakira ibiganiro byinshi twakiriye ibitaro twakira uturere ariko ndetse tugasaba na leta ngo nayo ubwo twashyizemo imbaraga zose tukabira icyuya nishaka agatambaro iziduhanagure kugira ngo tugire imbaraga nyinshi. Reka twongere twifurize kugira ibihe byiza cyane. Nge nitwa Neza Valence bava nkuko bisanzwe twizere kumeze neza. Urabizi ko tugerageza gushaka amakuru atandukanye mu bice byinshi cyane by'igihugu hanyuma nta nubwo tujya ku ngingo imwe gusa ahubwo tugerageza kuyavangavanga imibereho y'abaturage ubuzima entertainment n'imyidagaduro n'ibindi. Uyu munsi rero turi kumwe n'umwe mu bayobora radiyo y'abaturage ikorera mu karere ka Gicumbi mu ntara y'Amajyaruguru mu kanya reka ne kumuvuga se kutwibwira tukaba rero twifuje kuganira nawe kubera ko ubu ngubu turi muri iki cyorezo cya coronavirus ngira ngo leta yindi miryango itandukanye igira uruhare mu kugerageza kugira ngo abaturage babashe kwita ku ngamba no kuzishyira mu bikorwa mu kurwanya iki cyorezo cya COVID-19 kimaze kureka imbaga y'abantu batari bake hirya no hino ku isi. Uruhare rwa radiyo ni uruhe? Uruhare rw'itangazamakuru ni uruhe? Niwe rero mwahoze mubona cyane kuri screen yitwa Ildefonse. Wenda ibindi arabitubwira, reka tumuhe ikaze. Mwiriwe neza? Mwiriweho. Nitwa Ildefonse Sinabubariraga. Ndi umuyobozi wa radiyo Ishingiro kuva mu ntangiriro za 2013. Bivuga ko uyu mwaka wa 8 nyobora radiyo z'abaturage, ariko by'umwihariko ntabwo ari bwo ubwa mbere nibe muri radiyo y'abaturage. Natangiranye na radiyo Ishingiro umwanditsi mukuru, ni ukuvuga ngo mbere y'uko ivuga natangiranye nayo. Ni ukuvuga ngo nsize ikibanza, dutegura abantu, dutegura abakorerabushake, dutegura buri muntu wese, dutegura abari mu giturage ko ari radiyo igiye kuza igiye kubaha uruhare kandi ikaba ari radiyo yabo. Mu by'ukuri muri iki gihe cya coronavirus urabona ko ni icyorezo cyabonetse kuva mu mwaka ushize mu kwa 12 kibonetse mu mujyi wa Wuhan mu Bushinwa. Inaha dutangira kubyumva biri kure, nanjye ntakubeshye nari nzi ko udashobora gufata birabura. Birumvikana. N'igihe twatangiye kumva ngo muri Maroc, muri Algeria, twumva cyane ki mu Bushinwa. Twumva ko bidashoboka. Aho rero igereye intege ya mbere twakoze ni kimwe nuko twebwe dutanga ubutumwa tudakoresheje itegeko. Ahubwo dukoresheje ibinogeye amatwi umuntu anyera kumva yagezemo. Nabwo urugero nkatwe ikintu cyane twese dukora hari ikinamico zikora ku isuku n'isukura. Twese tuzishyira mu murongo wa COVID-19 tukagaragaza uko abaturage bayitiye bumva biriya bihuha byayivugwagaho, none tukagaragaza ukuri kwayo, abantu bakabikina mu mikino inogeye amatwi iryoshye ku buryo kuko bumva ari bwa buzima uko babifataga n'ukuri kwabyo. Icyo ni uburyo bumwe bw'uko twebwe nka radiyo Ishingiro radiyo y'abaturage dusanzwe dufite igice cy'ikinamico gikomeye cyane. Icya kabiri, twebwe nka radiyo Ishingiro ntabwo twibona nka radiyo iri kuvuga gusa gutambutsa amatangazo, cija amakuru n'ibiganiro gusa, ahubwo twebwe turamanuka tukajya mu giturage, tukajya mu giturage rwagati. Muri icyo giturage rwagati ni ukuvuga ngo dufite ibiganiro dukora. Kera twakoreshaga uburyo burimo umuziki, burimo abahanzi, abacuranga gitari, ababyina, tugatanga ubutumwa tuzanze abantu aho bari ari benshi ku masoko cyane cyane abantu aho hantu. N'igihe inzego z'ubuyobozi zatubwira ariko hano hari ikibazo gikomeye, nyaboneka twasanze ari mwebwe mushoboye, nimuze mudufashe muri ibi ngibi. None se wenda ingira ngo mugarutse kuri byinshi cyane mukora, ni uruhare rwiza muri kugaragaza cyane cyane muri ibi bihe. Reka noneho duse n'abajya muri rusange
ubaye nk'uduha muri make ishusho y'uburyo mwe mubikora, ariko noneho muri rusange ubwo wenda n'ibyo mukora abandi nabo bakumvise ko byakagenze gute, mwagasenyeye umugozi umwe gute muri urwo ruhare mu bijyanye no kurwanya iki cyorezo? Ugeze neza cyane. Ubundi radiyo by'umwihariko radiyo y'abaturage biriho abaturage, kandi iki cyorezo kisaba urugamba. Urugamba rero ubundi urugamba ruba rwa gisirikare, ariko urungu ni uko bakenewe ingufu zo kujijura umuturage. Korona ntabwo mu by'ukuri muganga uyivura, kuko n'uri nta muti nta n'urukingo, usibye uwarwaye bakagerageza yakorora, yakwitsamura, yagira umuriro, yacika intege, bakagenda bavura bene ibyo bimenyetso. Icyo bivuga ni iki? Ni uko radiyo noneho cyane cyane radiyo z'abaturage zibwira abaturage zizi arizo zigomba gufata iya mbere, kandi twafashe iya mbere. Nko kubigenza gute? Yaba amakuru nkatwe kuva mu kwezi kwa gatatu twagiye tunyuzaho amakuru atari uko abaturage bafata coronavirus gusa, ahubwo tukagaragaza n'ishusho rusange ku isi kuri uriya rubuga rwa Worldometers gusa, ahubwo twebwe tugakora ibiganiro cyane cyane n'abanyarwanda bari mu mahanga. Ngira ngo haba muri Afurika twavugishije ibihugu birenga nka 7, twavugishije Zambia, twavugishije Chad, twavugishije Cote d'Ivoire, twavugishije abari muri Uganda, twavugishije umuntu uri mu Bushinwa inshuro nyinshi, tuvugisha uri muri Korea, tuvugisha abari i Burayi, kugira ngo uko ibintu byahindagurikaga abantu bumve noneho babibwiwe n'umunyarwanda uriyo. Icyo navuga ko ari ikintu cya mbere twashyizemo imbaraga. Icya kabiri ni uko twakira ibiganiro byinshi, twakiriye ibitaro, twakira uturere, ndetse twebwe by'umwihariko twanakoranye n'abafatanyabikorwa barimo nka Water Aid Rwanda. Dukora ubukangurambaga ku rwego rw'igihugu, ducishaho yaba amatangazo atanga ubutumwa bukinnye, ubwo nanze kuvuga yuko kwamamaza, ariko bukinnye mu buryo bwa video, akinnye mu buryo bujya kusanya n'udukinamico tugufiya. Tugukora bya biganiro byo kujya mu giturage. Ni urugamba twashyizemo imbaraga, kandi dusaba, kandi dusimbwa ngo ni ugusaba ko dukomeza twe nka radiyo z'abaturage na radiyo muri rusange n'itangazamakuru muri rusange, ariko ndetse tugasaba na leta ngo nayo ubwo twashyizemo imbaraga zose tukabira icyuya nishaka agatambaro izi duhanagure kugira ngo tugire imbaraga nyinshi. Agatambaro ko kuduhanagura mvuga no kugira ngo izi twongere imbaraga. Ibyo byose ubukungu bwarahungabanye, ariko ubuhungabana dushora mu kugira ngo rubanda basobanukirwe. Abambara agapfukamunwa nabi ugasanga turigenda tubigarukaho, abajya mu isoko badakarabye tukabivuga, abatubahiriza nterametero tukabivuga. Ibyo byose ni ngo twakoresha imbaraga nyinshi, tukareba ko isuri iri mu mujyi, tukareba ko iri mu cyaro, tugana amakuru buri gihe, umubare w'abantu ku isi bigihagaze gute, muri Afurika bahagaze gute, abantu bari gupfa, abari gukira. Ibyo byose navuga ngo rero akazi twakoze ni akazi gakomeye, ariko nanone aho urugamba rugeze nibwo ruhinanye. Ntabwo mu by'ukuri tukavuga ngo urugamba rurarangiye, ahubwo rugezeho urugamba rusaba imbaraga, rusaba ko duhaguruka, byaba mu makuru, byaba mu biganiro, byaba mu yindi myidagaduro yose, byaba no muri siporo, tukanyuzamo bwa butumwa buvuga tuti COVID-19 wayirinda ute, kuko imibare iri kuzamuka. Niba tudakomeje guhaguruka byavuga ko turi butsinda, ariko twe ntidushobora kwemera gutsinda. Noneho nubuhe wenda nk'ikinyamakuru, gitangazamakuru muhagarariye n'ibindi, nk'uko wenda tuza kubisanisha nk'ikintu kiri muri rusange, kuko niba tukubonye ni amahirwe ibyo watubwira hari aho byagira ihuriro n'iby'abandi bamuhuje akazi ko kuyobora bimwe mu bigo bikora itangazamakuru mu Rwanda. Ubwo ni nk'ubuhe bushakashatsi wenda mumaze gukora nko kwitangazamakuru wenda bushobora kuba bwaragize uruhare mu kugaragariza leta ahantu kino kibazo kiri, cyangwa se uburyo gihagaze mu buryo bw'imibare, kugira ngo namwe mugaragaze urwo ruhare nk'ubushakashatsi? Icya mbere twakoze, reka twibukiranye ko igihe abantu bari mu rugo, inama zitari kuba, kandi muri ubu usibye nk'iziterana mu hoteli agaterana nka 1/4 kiba bajya mu cyumba cy'inama, twebwe twarakoraga. Nicyo cyane kivuga ngo uburyo bwonyine bwari busigaye bwo kujya mugera ku muturage no kunyura kuri radiyo, nibwo buryo bwa mbere bwari bwizewe. Icyo twari gikoze. Icya kabiri ni uko twebwe twagiye dutanga imibare, ariko tukagerageza no kuzisesengura twifashishije abahanga mu by'ubuzima. N'ubu tuvugana
muri radiyo Shingiro harimo ikiganiro, harimo umuyobozi mukuru w'ibitaro bya Rutongo. Nk'uko mubibona rero birumvikana ubushakashatsi bwarakozwe, muduhe ishusho wenda y'ibyo mwabonye ku buryo wenda na leta hari ibyo ikora, hari ubushakashatsi ikora, ariko namwe nk'ijisho ryanyu n'itangazamakuru hari uburyo wenda mwabonye imibare iri kwiyongera ku kihe kigero, ibyo bibazo biri guterwa cyane n'iki kibiri inyuma ku cyo cyorezo kiri kuzamuka kandi ingamba zarashyizweho biri guterwa n'iki? Mu bushakashatsi nanjye ubwanjye nakoze ni uko covid igitangira, ni ukuvuga ngo ubundi urugamba rwagiye ruhindura isura. Covid igitangira abantu barwanaga n'ibihuha, abavuga ko covid itabaho, ko ari icengezamatwara ry'ibihugu bikomeye, ugasanga bari kurwana n'ibyo ngibyo. Icya kabiri cyaje kuba ureka ko bwa mbere leta yavuze ko abantu kwambara agapfukamunwa bireba umuntu urwaye cyangwa muganga cyangwa ufite ibimenyetso byaba birimo gukorora no bukeye basanga agapfukamunwa buri muntu agomba kukambara. Ikibazo cy'amafaranga kibanza kuzamuka ubwacyo, ariko noneho uyu munsi urwego abantu bariho ikibazo kiri nuko noneho abantu batinyutse covid-19. Abantu barihisha bakajya mu kabari, utubari cyane nk'i Kigali n'ureba hari utubari twitwa gutubari bongera ijambo restaurant. Icyo ni kimwe. Icya kabiri nuko uko abantu bagenda bitinyukana, hari abahura bakisuguhoberanira, hari abadakaraba intoki ko bikwiriye, hari abambara agapfukamunwa nabi cyangwa ugasanga arakambarira ko avuga ati ngiye kugera ku mupolisi, ngiye guhura n'abakorerabushake, ngiye guhura n'umuyobozi. Urumva ikibazo ahantu kiri nuko none abantu baradohotse, mu kudohoka icyorezo kirababonerana. Kubera ko ni icyorezo cyandura mu buryo bwihuse kurusha ibindi byorezo. N'itsambe cyangwa no kuvuga nk'ubu iyo tuba tutashyizemo intera ya metero 1.5 cyangwa 2. Ubu iyo mvuga usibye ko urebeshiye mu byuma hari amatembabuzi asimbuka. Ayo ngayo rero iyo umuntu atashyizemo intera ya metero akumva nibisanzwe, yabona mugenzi ngo nta kibazo ngo niyo wanyanduza. Ibyo nabyo byo bizi ko bibaho. Bivuga ngo tugeze mu rugamba rukomeye aho rwahinanye. Ubwo biravuga ko mu by'ukuri abantu baradohotse cyane. None rero abakurikirana imibare nk'amwe n'abandi wenda bashobora kugira ubumenyi bwo gukora isesengura no kugerageza gushaka kugira byinshi wenda bamenya kuri iki cyorezo, baravuga bati nk'uko za ngamba zari zaje bagashyiraho cya gihe cyo kujya kuguma mu rugo no kutajya mu ngero zateganyijwe, cyongeye kikabaho wenda hari icyo byafasha abaturage, ntabwo byakongera bikaba ikindi kibazo. Aho bigeze ni ukuvuga ngo kubwira umuturage birasa naho atari kumva. Uramusobanura mu by'ukuri nta muntu iyo yuko agomba kwambara agapfukamunwa, ariko ntibakambara neza. Ntabwo iyo akwiye kwirinda ingendo zitari ngombwa, ariko usanga ku munsi w'isoko hari umuntu waje ku isoko ntakeje kwakora, hari uwazanye umwana ntakeje kwakora. Biravuga iki? Leta igomba gushaka akanyafu, n'ibisubiza abantu mu rugo, byibuze abantu ntibatinye, bagatinya ko niba tubahiriza izo ngamba bazabasubiza mu rugo. Naho mbona bigeze ko kubabwira umuturage yarabwiwe, radiyo zarabivuze, abandika baranditse, amatangazo yaratanzwe, polisi yaravuze, ariko hari igisigaye gikeneye gukorwa. Kandi koko birasa naho abantu bari kugenda bagira gutya barimbuza kuguma mu rugo, noneho kugira ngo bazajye batinya kuguma mu rugo. Ariko mvuga ngo n'umuntu uzakurikira iki kiganiro yakwiye kuvuga ngo nta mpamvu kugira ngo dusubizwe mu rugo, ahubwo nitubahirize amabwiriza. Niki muvuga ko umuyobozi waherutse gushyira hanze ubutumwa bujyanye n'ibi bihe, n'ibyo ugarutseho, n'ibyo wibanzeho, niki mubivugaho? Ni Minisitiri Johnston Busingye yavuze ati rero abantu barimo barashaka lockdown total, barashaka ko basubizwa mu rugo, barimo barayihamagara. Mu by'ukuri ibyo yavuze babyita kuburira. Yaburiye abantu niba twumva twubahiriza amabwiriza. Ariko iyi mibare turi kubona tukabona abantu 101, ubundi 59, ubundi 80 na bangahe, ni benshi cyane. Niba nta abantu tudahindutse, ubwo icyo turi guhamagara ni kuguma mu rugo, nuko tutabona uko tujya guhaha, nuko tutabona uko turenga akarere, kandi ibyo bintu bizaba byari bitugeze. Mu by'ukuri abantu tukwiye guhinduka. Reka rero tubashimire cyane kuri aka kanya muduhaye, ni ingenzi tugize umwanya wo kugira urundi ruhare mu kwibutsa abaturage ko bakwiriye kwirinda iki cyorezo, gushyira hamwe ingamba. Hanyuma wanakomeje ku ruhare rw'itangazamakuru, niyo mpamvu twahisemo kubaganiriza nk'umwe mu bayoboye igitangazamakuru hano mu Rwanda. Mwakoze cyane kuri aka kanya tuhaye. Murakoze cyane namwe, kandi n'ubutaha twishimiye kuzongera tukaganira namwe. Muhora mwisa.